Mushyira mu nzu. Umusore, umusore, oya. Ndavuze ngo mushyira hariya. Wow, iyi ni Neza G cyangwa se G Brothers. Turabasuje, tubahaye ikaze ku muyoboro wanyu mwikunde ndetse mwatanzeho subscribe. Uyu bakaba bamwita Silvizo, mwamumenye mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye yagiye akorera amacover, ndetse akaba ari n'umuhanzi wari umaze kumenyekana mu gukora amacover y'indirimbo z'abandi bahanzi, cyangwa se twakita nko gushishura. Akaba yaje kujya mu kabari agakubitirwamo, akaba yakubiswe ngo yananiwe kwishyura indaya. Iyi nkuru tugiye kuyigaruka hano kuri G Brothers. Barakujyana, humura, barakujyana. Nk'ibi bintu baba barimo gukora mu nzu cyari cyo mana, nk'ibi bintu muri gukora mu ahubwo umva, ubwo ni ubugoryi murimo mba, ubwo ni ubugoryi murimo. Nk'ibi bintu baba murimo mu nzu cyari cyo mana, nk'ibi bintu baba murimo gukora, nk'ibi bintu baba murimo gukora mu nzu cyari cyo mana. Uyu dore ushaka gufata telefone, uyu niwe wankubise, yankubise. Uyu nguyu muri kumureba yankubise, yankubise. Reka babanza mutere temba. Uyu muniga nawe afite ikibazo. Ndayibura, rekura telefone yawe, nayigura miliyoni 3, babishyize ku banyamakuru. Dore bose wavuze ngo bangabuke naje iwawe, abanyamakuru bari kubireba, bari kubireba. Wavuze ko bagiye kunyica, bari kumwanda imbavu, bari kumwanda imbavu, bari kumwanda imbavu, bari kumwanda imbavu. Abanyamakuru bari kumwanda imbavu, baranyishe. Nshimiwe twakomeje kubana hano ku Neza G cyangwa se kuri G Brothers. Namwe mushoje umwaka neza, Imana ibaha amafaranga, ibarinde umwaka n'amadeni. Dure mu nkuru zacu ziri imbere. Ciao ciao.